James Munyandinda wakurikiye igisirikare cy'u Rwanda wakibayemo urakizi, ariko aho bigeze biteye abanyarwanda kwibaza. Ubu ngubu hari mu gisirikare abantu benshi barimo baratwandikira, barimo batubwira bati abantu abasirikare bavuye i Bugande benshi bari ku gatebe, abandi bari muri gereza, bakavuga ko Nyiramongi ari usigaye yoboye igisirikare, kuko ngo mu gisirikare harimo igice kinini, ntabwo ari bose, nabo igice kinini cyavuye i Burundi akaba ari bo bafite imyanya ikomeye. Batwandikiye amazina, ubwo uraza kudusobanura wowe ubizi. Batubwiye bati hari ngo hari Nyakarundi, hari Kazura, hari Inusaka Bandana, hari uwitwa ngo uwitwa no Inusaka Bandana, hari nango na Wirirwa Gasana n'abandi. Batubwiye babwitubwira bati abo ngabo bafite imyanya ikomeye, bati ariko abo bose ni Nyiramongi wagiye abashyiramo. Abenshi ngo nabo babanye mu Ngagara aho yari yarahungiye, ku buryo ngo igice kinini cyavuye Uganda kitagifite uruvugiro. Noneho bakanatubwira bati Nyamvumba, kugira ngo yirukanwe, Nyamvumba yari kwibere, Nyamvumba yakoreshejwe imirimo ikomeye na Paul Kagame. Noneho tukibaza tuti iki gisirikare kiragana hehe, ibi bice biragana hehe? Aho ngaho niho tugira ngo James Munyandinda wabaye mu gisirikare cy'u Rwanda ukaba ukizi, ukaba uzi uko gikora, udusobanurire ibyo bintu biraterwa n'iki. Ese Nyamvumba ko batubwira ko ngo yari umutoni wa Paul Kagame, byagenze bite? Ubushize ngo hari muri umunawe nawe ngo birukanye ngo azera kumvise indirimbo za Mutagatifu Kizito. Ariko ngo mu mbere kwa Kagame nibombori bombori, ahubwo bakavuga bati niyo mpamvu amaze iminsi yihishe, ariko ibyo ngo byaramuyobeye kuko bari amaze iminsi bamubika. Aravuga ati reka mfe kujya ahagaragara. James Munyandinda iriya bombori bombori yo mu gisirikare, igice kimwe kinini cyavuye i Burundi akaba ariho gifite imyanya, Nyiramongi nawe afite ubutegetsi, Nyiramongi ayobora ingabo ate? James Munyandinda, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane Madame Esperance. Kuri icyo kibazo rero warubajije, mu by'ukuri birazwi yuko ntago kuba abantu bavuye i Burundi aribo barimo kuba bajya myanya y'ubuyobozi si igitangaza, kuko n'abavuye i Bugande ntago bavuka n'imbuto ngo bajye muri iyo myanya. Ariko mu context ya gisirikare habaye ibintu byitwa seniority, akaba n'ibintu byitwa ubushobozi kugira ngo umuntu ahabwe umwanya runaka. Ariko uko abantu bavuye i Bugande barimo gukurwa mu myanya na Kagame afatanyije n'umugore we Nyiramongi, mu by'ukuri bifite impamvu navuga yuko kuri Kagame we yavuga ko zumvikana, ariko harimo na benshi barimo kugendera mu kigari batazi n'icyo bazira, ariko bahorwa gusa ko bavuye i Buganda. Urabizi yuko mu by'ukuri Uganda, kuva Uganda yajyanye ikibazo na Kagame, leta ya Uganda yajyanye ikibazo na Kagame, Kagame yatangiye kwikanga abantu bose bavuye i Bugande. Ndavuga guhera mu gihe cya Kisangani, abanyarwanda bavuye i Bugande benshi, urabizi ko i Bugande twe twakuriye mu gihugu gifite umuco w'uko abantu bavuga ikibari ku mutima bakibwira umutegetsi uwo ari we wese uko yaba ameze kose batarya indimi. Niyo muco twakuriyemo. Kandi Kagame ntabwo kamere ye imwemerera kwemera umuntu umubwira ibitagenda neza, umunenga.
so igikorwa cyo kwica abasirikare b'igihugu cyaducumbikiye imyaka irenga 30 kikatwigisha nta vangura kikatugaburira kikatwinjiza mu butegetsi mu myanya y'ubuyobozi bw'igihugu kikadufata cyo kimwe n'abanyagihugu b'icyo gihugu warangiza mugawira Kisangani kubera amabuye amatsibihugu Kagame yarundanyaga ngo bashyire bituma yarasiranamo n'abaturage navuga ingabo za UPDF za Uganda igihugu cyatubereye umubyeyi igihugu cyaduhetse ku mugongo umwe n'abaturage b'icyo gihugu ukabitura kumena amaraso yabo byaratubabaje by'abanyarwanda bose cyane cyane abavuye i Bugande kuko dufite impamvu nyinshi twemeza ko u Rwanda rufitanye igihango na Uganda nyuma yuko rwahetse abatutsi 59 none ruhetse rwakomeje guheka bamwe bongeye bagonga bagasubirayo b'abatutsi n'abahutu bahunze 94 nubwo ngo Uganda ntagukira umugongo uheka abanyayuganda gusa ni umugongo n'ingobyi n'abanyarwanda baba hutu n'abatutsi ubu ngubu bahetswe nayo ni gute iyo ngobyi wayifata ukayinaga muziko ni gute iyo ngobyi umunyarwanda yayitwika yarayetswemo urayibona so ni ukuvuga ngo ni umuntu w'igipfa mutima wenyine ushobora gufata ingobyi yahetswemo akayitwika ushobora gufata ingobyi yahetswemo akayinaga mu kimoteri ntibishoboka urabyumva so niyo mpamvu nshaka kuvuga nti Kagame arwana n'intambara yo kugira ngo arebe icyatuma aguma ku butegetsi abantu rero bavuye i Bugande nuko bamwe batinyuka bakajya karubanda akavuga abandi bagahunga baga ariko nibyo bamubwira bidasohoka bivugirwa mu gikari kandi adakozwa atemera ariko babimubwiye urayibona so cyo gihe nshaka kuvuga no nuko ntabwo imyanya irimo guhabwa abantu baturutse ahantu ngo hana cyangwa katuvuga baturutse Burundi Kagame arimo gukora ubu ntabikora ku neza y'igihugu arabikora ku neza yo kurinda umwanya we w'ubutegetsi kuko azi yuko abavuye i Bugande asigaye bafata nk'abagambanyi asigaye bafata nk'abantu badashobora kwemera ubugome afite igihugu cya Uganda ubugome afite igihugu cy'u Burundi cyokora agira ikintu nteze kimwe kureba ndashaka kureba yuko abantu nka bakazura bavuye i Burundi babaye impunzi mu Burundi bayoboye ingabo uyu munsi z'u Rwanda ko bazaba ibigwari bagashyigikira Kagame mu kurasa abaturage b'i Burundi mu kwica mu kumena amaraso y'abaturage b'i Burundi ibi bintu ndakeka nta n'umunyarwanda n'umwe uzayababarira uriya mugambi mukuru w'ingabo kazura n'abo bayoboranye igisirikare cy'u Rwanda Kagame atavuyemo na kabareza kuko baracyari active baracyashyize umurego mu gikorwa cyo kumena amaraso y'abarundi banyuze muri bya wa mutwe nyeshyamba bashyizeho bashyize imbere ubita ngo ni Red Tabara bashaka gukoresha uwo mutwe nyeshyamba bashaka gukoresha nko bakoresheje icyo bise ngo ni AFDL cya Kabila ubwo bateraga mu butumwa 96 bakaboneraho kwica imunza aho tuzari muri Congo ariko bakagenda mu mwambaro w'u Congo ari abanye Congo bateye Zaire atari abanyarwanda atari ingabo za RPA za Egypte ariko bizi ko zarizo niyo nyina mico yongo ikina ku Burundi uyu munsi ariko yewe ntago si abanyarwanda byumve neza umuntu uzatera igihugu cyacumbikiye abatutsi mu Burundi kikaba kigacumbikira abahutu bagiye muri 94 umuntu uzatera igihugu nka Tanzania nka Uganda umuni ikigwari ibyo bintu ugomba byakaba bikorwa n'abandi bantu batari u Rwanda biriya cya gihugu cya ibyo bihugu yatubereye umubyeyi n'igihugu cya Congo si igihugu u Rwanda rukwiye gutera usibye ko cyo noneho n'abakeboye babaye ibigwari kuva bemerera
igihugu cyayogoje kikica abaturage bacyo barenga miliyoni esheshatu bakongera bakagiha inda ya bukuru ngo gisubireyo ngo cyice n'abaturage b'abanyarwanda bariyo bari mu mashyamba b'abahutu. Bya ni ubugome, ni ubugome, ni ubugome, kandi amateka byanze bikunze araza kwibabaza. Bo naho kuri ibyo by'igisirikare cya RDF kirimo Kagame na Nyiramongi, kuko genda mvuga ko abanyarwanda byumve neza Nyiramongi influencinga ibyemezo bya Kagame, iba byumve neza nta bugome na buto nyambibwira abantu byaba kwica abantu, byaba kuroga abantu runaka bari hanze, byaba gukora ntuza reshuffle cyangwa se gukora reform mu gisirikare cyangwa imyanya mu gisirikare, byaba kujya kwica abacuruzi no kubambura imari zabo, byose Kagame ntabikora Nyiramongi atabanje guteramo kashe, atabanje kubyemeza. Iyo abanyarwanda byumve neza ndavuga ibintu gukonza imikwanire yabo, kuko nabanye hafi nabo igihe kirekire, igihe kirekire, urabibona. So nge nkabavuga nti ziramenduka zirimo kwa James ugiye kutubwira ko bombi batekereza kimwe, nta ushobora kubwira undi ati nyamuneka ngaho kuyobye. Iyo baba batekereza kimwe, iyo batekereza kimwe ijana ku ijana, batekereza kimwe, sinzi ikintu natanga urugero wenda, ariko ni ukuvuga ngo bafite imyumvire imwe, ni ukuvuga ngo nuko bava ngo abantu bahuye bahwanye, urabibona. Ni ukuvuga ngo iyo baba batumva ibintu kimwe, iyo batumva ibintu kimwe, Kagame yakabaye ariwe mu perezida mwiza ubaho. Iyo aba afite umugore mwiza, ibi tubyumvikaneho. Iyo baba batumva ibintu kimwe, ntabwo Kagame yakabaye yarabanye na Nyiramongi bakabyara abana, bagashingira abana, bakabagiye kubona abuzukuru, urumva? Na kuvuga ngo bakiri kumwe nta n'umwe wari wavuga ngo nibura ngo tujye du propose habeho divorce. Atanguye nk'urugero, iyo Nyiramongi aba atumva ibintu kimwe na Kagame, ntabwo yari kujya guselebretinga na Kagame iyicwa rya Corneille Patrick Karegeya, bazi uruhare yagize kugira ngo abageze mu bushorishori bw'ubutegetsi bw'igihugu barimo. Ntabwo yakabaye yarishimiye iraswa rya General Kayumba Nyamwasa. Izo ni impamvu zakabaye zatumye yivumbura bigacika, ndetse ntabwo yakabaye, urumva, ntabwo ngira mu ngi yakabaye barashinguye Mutagatifu Kizito Mihigo amaze kwicwa na Kagame kwa gatandatu, ngo ku cyumweru atumizwe nk'umushyitsi mukuru muri cya wa muryango ni Avega ngo afate ijambo, urumva, aribwo bagishyingura Kizito Mihigo, urumva. So nta n'ubwo yari kwemera yuko Kizito Mihigo yicwa, yari kugira gesture igaragaza ko atigeze yishimira ibyo bikorwa, ariko kugeza uyu munsi nta na kimwe. Ni ukuvuga ngo abaturage barishwe ndavuga abahutu barishwe hariya muri Congo muri mirongo icyenda na karindwi baricwa, birasakuza, biracika, n'abahungutse bagotse mu gihugu bakajya batoranywa bakagenda bakicwa. Nyiramongi ntana nuvuga ngo we aka rwose Kagame yataha akamukorera masaje akamubwira ati mbese sinzi ukuntu abikubwiye. Nuvuga amaraso Kagame amena y'inzirakarengane ni celebration, baselebretinga bombi Nyiramongi na Kagame, urumva. Nta kuntu Gasakure yakwicwa
ngo namara kwicwa nyiramongi yo kugira reaction nimwe akora ngo uvuge ngo bararana mu kirago kimwe buri munsi urumba mu kirago kimwe urabyumva bishatse kuvuga yuko abantu babyumve neza yari kuba mu bantu mu buryo cyangwa ubundi bwamagana ibikorwa by'urukoza soni byo kumena amazo y'inzira karengane buri munsi Kagame akora ibintu babyumva kimwe n'ipata n'urugi urabyumva n'ipata n'urugi n'uwa ngo icyo nshaka kuvugana nuko iyo abanyarwanda babyumve niba hari ibintu bibi birimo kuba mu gihugu cyacu aho Kagame abikora wenyine ikindi nshaka kubwira abantu babyumve neza nanone Kagame afite kamere kangite mu cyongereza byita ngo ni personality disorder sinshaka kurenza uni ndenzaho wenda abantu bashobora kuvanga ibyo Kagame avuga ntabwo abize ariko hano ndashyakora nta abikwata bize ariko noneho ndagiye mbabwira yuko biri muri ari habit akagi hari imiterere ya Kagame afite genzi nshaka kujya mbwira abantu kandi nabari abajenera akomeza kwicira ku nzara barayizi ariko bemeye kuba imbwa Kagame imiterere ye afite ibice bitatu anyuzamo buri muntu wese bamenyanye uwo ari we wese bamenyanye usibye umugore we n'abana nibo ntarabibonaho ariko nabo wenda bizaba igihe nikigera hari etape ya mbere niyo umuntu yakwita nko mu cyongereza ni idealization ukuvuga inshuro ya mbere akubonye yabonye umuntu afite icyo amukeneyeho amubonye mu bushobozi runaka amubwira aramushimagiza akamwereka ko amukeneye nk'uko iyo umuntu agiye kurambagiza umukobwa amuha ibyo bita compliments akamubwira ngo muri mwiza uri asazi kuvuga neza azi kuvuga neza ahubwo kukina iyo agukeneye azi kugaragaza neza ko rwose nuko ubona nawe uzabugeze igorora nubwo iyo natangaga yuko iyo umugabo agiye guterita umukobwa nubwo yabareba imirari amubwira rwose ati amaso ni nk'aho y'inyana ureba neza akamubwira ati nkunda inseko yawe nkunda ukuntu utambuka rwose mbese azi kwatractinga umuntu abonye ubwa mbere akamwereka yuko rwose amwizeye kuba azakorana ko yifuza ko yamuha umwanya runaka wa muntu akagenda yuzuye umwuka nk'abandi wungire urumva akagukoresha mu bushobozi yakubonyeho iyo ni etape ya mbere iyo akiguharaye etape ya kabiri abanyarwanda bayumve neza iyo niyo mu cyongereza umuntu ashobora kwita devaluation itangira kugutesha agaciro agatangira akavuga ati agatangira akagushyiraho ingenza agatangira mushingano yaguhaye agatangira akagukritika agatangira waza ugasanga ni umurakare akakugwa nabi noneho nta muntu yizera yes ugatangira kumusaba imbabazi akatiza andika icyo usabira imbabazi ukacyandika ugatangira cya kizere yakufitiye mbere none atangiye gutesha agaciro ukiri mu kazi ukora noneho uko wandika usaba imbabazi a documenta recording ashyira samoya noneho iyo etape iyo ivuye ahubwo uracyari mu kazi etape ya gatatu iyo gutesha agaciro ivuyeho hagiye etape ya gatatu iyo umuntu yakwita discard kukwirukana urumva kwitandukanya nawe iyo etape irakomeye cyane ifite ibice bitatu ni ukuvuga ngo igice cya mbere arakwirukana akagukura ku kazi ariko akagushyiraho ingenza kandi akabuza buri muntu wese kuzaguha akazi urabyumva ku buryo aba ashaka kumva yuko wabaye umutindi
wachemye bakagenza niba hari ahantu ufite imyenda akareba ngo imyenda ikoraniye kwishyura niba wari ufite security watanze amazu niki agakora ku buryo izo nzu baziteza cyamunara ukaba umutindi kugira ngo uhora wumva ko iyo gumana nawe aribwo ari kuzamererwa neza urabyumva ukomeza umuhakirizweho icyo ni cyo cya mbere mu kukwirukana ariko icyo yaba iyo discard yakwirukanye impamvu kugenza ni ukugira ngo yumve ko hari aho uzakopora ugaragaza yuko hari ikintu na kimwe umukritika iyo kibaye ikintu umukritika icyo gihe akoresha ibintu bibiri kuguhimbira ibyaha ugafungwa cyangwa se kukwica cyangwa se kukwica niyo ibyo bice byo kuvuga nta muntu n'umwe atandukanye na Kagame utarabiciyemo urabyumva utarabiciyemo bo noneho iyo agize ibyago Kagame ibantu nyarwanda byumve neza muri kicyo cya gatatu cyo kukwirukana iyo ugize amahirwe ntagufunge ukagira ntakwice iyo umuhunze abagize ibyago urumva iyo umuhunze abagize ibyago kuko ibanyarwanda babyumve umuntu wese ufite icyazi kuri Kagame yakivuze Kagame arwara igifu arwara umutima ibabyumve niyo kamere ye abanyarwanda babyumve niyo mpamvu ahaguruka akajya gushaka abantu bigeze kubana nayo kugira ngo abice kuko iyo abishe nibwo yumva aruhutse kandi ikindi abanyarwanda babyumve Kagame ntabwo ajya agira ikibazo cyoko ngo kuba yarishe umuntu ngo bimutera n'ibicuro muri we ibicuro ngo yumve yuko yakoze ikintu kibi iyo abanyarwanda babyumve uko nta mpyisi ishobora kwicuza yuko yatapfunye intama ikayimira ntabwo ushobora kugenda ubaze impyisi ngo kuki undiriye intama yavuga ati yewe intama nibyo biryo byanjye nagira ngo nshire inzara nari mfite inzara iki impyisi yagusubiza so kuri yo ntacyo bitwaye kwica intama urabyumva so muri kamere ya Kagame abanyarwanda babyumve neza ntabwo kwica umuntu bimutera n'ibicuro niyo mpamvu mu gihugu cyacu hari icyo bita extrajudicial killing kirimo kujya mbere extrajudicial killing ni ukwica umunyagihugu wibye inkoko umunyagihugu ukoze umufuka cyangwa wibye inkono y'umuntu bakamurasa amanywa y'ihangu agagiye mu butabera kandi icyaha bamwiciye kitabaye no kumufunga n'amezi atatu urabyumva so ni ukubera yuko niyo matwara ya Kagame so aba general nibi byabaye kuri Nyamvumba jyewe ntabwo bintangaza yewe nakabare bizamubaho bakayonga bo bageze kuri etape ya discard kuko yabigijeyo ariko bariho ingenza urabyumva ariko bafite ibyago byinshi byo kuba bafungwa cyangwa bakwicwa urabyumva ariko James hari ikintu ngiye ntashobora kumva aba generali n'abasirikare b'umwuga nabo bazi ubwenge bavuga ko barwaniye igihugu kuki bagaraguza agati bakabyemera bo ni basirikare nyabaki bo bameze bate kuki agomba kubagira ingaruzwa muheto bigeze hariya urakoze cyane Espera icyo nshaka kubwira ejo bundi nahoze nkurikira amateka ya John Jerry Rawlings wari umusirikare mu gihugu cya Ghana yakoze coup d'etat yambura abasivile ubutegetsi kuko bakoraga mu by'ukuri ibintu we yabonaga yuko bitari bimeze neza kandi koko niwe wagize uruhare John Jerry Rawlings kugira ngo demokarasi ibe mu gihugu cya Ghana ishoboke urabibona kuko abaturage abasivili batangiye kujya bahindura itegeko nshinga uhereye kuri Kwame Nkrumah
twamekuru maburiya nubwo tumuzi nk'intwari ya Afrika ariko yagezaho nawe ashaka gushyira ishyaka rimwe mu gihugu kandi yanashaka no gukomeza kuyobora igihe kirekire nimwe byatumye akwerwa kudeta ariko uyu John J. Rawlings wo muri Ghana yakoze kudeta inshuro ebyiri kudeta mbere arayikoze nta maraso yigeze amena yakoraga kudeta kuraho umusivili noneho agashyiraho akanama akayishyika kuyobora igihugu bagategura amatora akajyaho umusivili urabibona agategeka noneho bwa kabiri nibwo nawe kudeta ya kabiri nibwo yaje gushaka ko aba perezida noneho ko yabonaga yuko ibintu bitagendaga neza yemera amadipatism amashyaka menshi arakora mu gihugu kugeza ejo bundi ubwo yavaga ku butegetsi atanga ubutegetsi muri demokarasi nta maraso amenetse ntabwo yabikoraga mutima wo kwanga igihugu cye so mu kontekst y'iwacu rero Kagame bariya generals b'iwacu jyewe imana imabahere sinyamenya kuvuga nabi wenda banshobora kubona natukanye ariko dufite generals b'ibigwari n'uburavuze ngo nabahanga numva akantu kananzamuka mu ijosi urumva kuko nta buhanga burimo kugira generals bashobora kurebera Kagame yica abaturage buri munsi yica abasirikare mu gihugu abakura mu gisirikare ahashakiye yagize igisirikare make ngo batanura amaso baturame babe inkoma amashyi nk'aho batazi ko kiriya gihugu Kagame atakibarushaho uburenganzira urabibona so ikintu nshaka kuvuga rero ni iki hano Kagame ubundi kudeta hari umukuru w'igihugu wakorera kudeta ntubikire urabyumve cyangwa nk'urugero ntushobora gukorera kudeta perezida wa Tanzania ngo ubikire urabyumva kuko ni perezida atowe n'abaturage ni perezida ukunzwe n'abaturage ni perezida uri mu gihugu gifite demokarasi nibura urabyumva ntushobora gukorera kudeta perezida Nkurunziza ngo bigukundire niyo mpamvu n'abayikozi yabananiye urayibona kuko yari umukuru w'igihugu watowe n'abaturage kuyo bwemewe n'amategeko niyo mpamvu na kudeta yabananiye urabyumva ariko ntushobora gukora kudeta umuntu nka Mugabe wahinduye itegeko nshinga yobora ubuziraherezo wayogoje igihugu akagikenesha urumva ku buryo n'igihe yakorewe kudeta have ni ukuvuga ngo bya bihugu bya SADC yaba isi yose yavuze ngo duhumirize ijisho duse nk'abatareba birimo kwerwa muri Zimbabwe urumva kubera iki kuko niwe wabonaga yuko abanyazimbabwe bihanganye bihagije urabibona so Mugabe yakuwe ku butegetsi yakorewe kudeta demokarasi ijya imbere muri Zimbabwe ubutegetsi burahinduka binyuze muri kudeta kugira amahoro atahe urabibona so mu context y'iwacu ubyumve neza Esperance ubyumve neza n'abanyarwanda babyumve neza mu context y'u Rwanda ndagira mbaho urugero mbere yo kuvuga ko kudeta ibaye mu Rwanda rwose uwayikora wese nubwo yaba ari generali bamugira field marshal ipezi ya field marshal isi yarimuha tanga urugero ejo bundi FLN yarateye FLN uriya mutwa gisirikare bya muri gishwati ni muri Nyongwe urumva Kagame avuga ngo abateroristi bateye bakoze ibiki nta handa na rimwe nta gihugu na kimwe cy'amahanga kigeze kikoma FLN urabyumva kubera iki kuko Kagame isi yose yaramwiyamye ahubwo reka make akakore reka guhindura itegeko nshinga reka kwica abaturage reka kwambuka impaka ngo ujye kwica muri Afurika y'Epfo muri Kenya no hirya no ku isi reka kujya gufata impunzi zagungiye Kampala ngo uzikidnapinge ngo uhimbire abantu ibyaha mu nkiko zawe urabyumva so wabonye ko FLN nta bantu bigeze bayikoma ni ukuvuga ngo ubungubu Kagame nawe arabizi pe yuko umuntu wamurasa akamwica umuntu wamukura ku butegetsi akavuga ati akadeklara ko ubutegetsi bushyiriho amaboko ya gisirikare kugira ngo ategurwe demokarasi
Kagame azi yuko na muntu numwe wamutabara ku isi nta ubaho. Urabyumva? Ibihugu bya East African Community niyo byakabaye bya mbere mu kwamagana iyo kudeta ibaye mu Rwanda. Nta na kimwe cyanavuga cya nta na president numwe wanahindukira kuri ribwe ngo afate telefoni ivuga ngo mu Rwanda abaye kudeta ahubwo yakoma maci yavuga ati kuki batabikoze mbere. Urabyumva? Afrika yose iriya the African Union uyu munsi yobowe na President Ramaphosa. Ramaphosa yuvuze Kagame yumva umuterorist wagiye akica akarasa agashaka kwica umugeneral mu gihe muri 2010 ubwo habaga World Cup mu gihugu cya South Africa. So azwi umuterorist wakoze kwa giterwa mu South Africa agiye kwica General Kayumba Nyamwasa. Urumva? Yiciyeyo nuza yiciyeyo Colonel Patrick yarabyigamba. South Africa ifite icyo twita icyo bita international arrest of warrant z'abanyarwanda boherejwe na Kagame kwica Colonel Patrick Karegeya. Ubutabera bwa South Africa bwatangaje ko iraswa no gushaka kwica Kayumba Nyamwasa byakozwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda uyobowe na Kagame. Urabyumva? Ni ukuvuga ngo umuryango wa Afurika yunze ubumwe ntushobora no kuvuga ngo nyamuneka kuki mwakuye Kagame, kuki wamukoreye kudeta. Nta n'umwe ushobora kwibaza. Urabyumva? Ibihugu byose by'isi na ONU irimo nta na kimwe cyavuga kiti leta igiyeho mu Rwanda kuva Kagame yavuyeho ntabwo tuyemera. Ntacyo nibishoboka. Ni ukuvuga ngo urumva? Ni ukuvuga ngo ni nk'uko umuntu yaba atokowe urumva afite igitotsi mu jisho mu rugero. Urumva? Nkusho na iyo ugiye gutokora ijisho nyiri ijisho ubwe ntashaka kubaza ngo kuki unokora, no kuko aba ashaka kureba. Urabyumva? So na Kagame bariya generals kugeza uyu munsi nagira ngo mubwire yuko ari generals bibigwari pe. Urabyumva? Bibigwari kuko bafite ubwonko bushobora gukora assessment bukavuga buti uyu muntu uyoboye igihugu cyacu afite iyihe sura mu ruhando mpuzamahanga. Urabyumva? Afite iyihe sura, afite reputation mu ruhando mpuzamahanga, ese agaragara nk'umuntu w'icyitegererezo buryo wamukoro yaba akomye rutendeye. Urabyumva? Abantu bashobora kuvukira Kagame na bamutuma amabuye y'agaciro muri Congo. Urumva? Abo ni multinational individuals, abo ni n'amasosiyete, ntabwo ari abakuru b'igihugu na gari za guverinoma zimbonye atakiri perezida za kwica zikarenza kukanga ikiyicupa kuko nabo baba mukizi. Ibyo nari kubwira rwose. Urumva? So biriya bya General Nyamvumba gerageza ubwe ku ngingo kuko turimo turatwara iminota myinshi. Okay, reka mu munota umwe gusa. General Nyamvumba procedure ubu ageze muri level muri ya category ya gatatu nabwiye ya Kagame mu mibanire n'abantu amugejeje kuri discard. So agezaho amwigizayo akamwikura akamushyiraho banabitangaje ko arimo gukorerwa iperereza. Urumva? Kugira ngo bigende accountability. Ariko niko bigenda, yanyuze mu phase ya idealization yo kumuharara, phase ya kabiri nayo inyuramo ya devaluation, kumutesha agaciro, nabyuka ari no mu nama, wabana yanamutesheje agaciro mu nama, atuwe na ministri w'ingabo, mubyo mugomba kunsubiza na mushobora kwa mubagenda. Urabyumva? Kagame yarabivuze. So iriya yari devaluation, etape ya kabiri. Buri ibyo yabakoraga abibakorera ahantu abantu batareba nibyo byinshi mu kwatesha agaciro. So ubu noneho amugejeje kuri level ya gatatu ya discard, aho yanze bikunze amwigijeyo. Ubu Nyamvumba agomba gufesinga ibintu bitatu. Icya mbere, agomba kugirwa umutindi akajya agenda mu mihanda ya Kigali yambaye kamba mbiri. Urabibona? Icyo ni kimwe. Icya kabiri agomba icya kabiri ashobora gufesinga
guhimbirwa ibyaha agafungwa akajya mu buroko abatombye bagamba kuko nabaki muri izo fezo zose mvuze urumva abatombye bagamba na barusagara n'abantu icyagatatu ashobora kwicwa ejo mukumva ngo yamurashe yamwishe imubyumve icyo kumukiza kandi cyabazo cyane Kagame cyo kimwe n'abandi bose nugunga Kagame yunze Kagame ubusa nk'umuteye umwambingo we mu Rwanda urabona so muri make nibyo nabamvuze kuri icyo kibazo nakoze urakoze cyane James Munyandinda.